Si ni kimwe mu bintu bihenze benshi ndetse imiryango myinshi ubuzima bwayo bwose yabweguriye amashuri y'abana babo ibyo bwabyo ni byiza kubera ko abana uyu munsi biga neza bakamenya kuvuga indimi zitandukanye akamenya gukora imibare bakabahanga muri siyanse ndetse no mu ikoranabuhanga ku rwego rwiza cyane aho bize neza uyu munsi bari guteza imbere ibihugu byabo haba hani wacu ndetse n'ahandi kwiga ni ikintu cy'ingenzi cyagiye gihindura ubuzima bw'ibihugu gusa nanone nta kintu kimwe kiburamo mwihariko hari abantu batandukanye ku isi bagiye biyigisha bitagombye ko bajya mu mashuri nta ivari nimwe bishyuye ndetse bakaba abantu b'abahanga cyane ubumenyi bwabo budashidikanywaho abo bitwa self-titled cyangwa se self-educated people abo bantu busanzwe banabita autodidacts uwa mbere umuntu bigishije yitwa Abraham Lincoln uyu nguyu arazwi cyane ndetse nawe mu perezida wa Leta Zunze za Amerika bivugwa ko yakunzwe kurusha abandi yagize igikundiro cyinshi kubera ko yagize uruhare cyane mu kurwanya ibijyanye n'ubucakara Abraham Lincoln yize udushuri dukeye mu mashuri asanzwe gutangije amashuri yose yize ayo akwigahuye na mwarimu ngo nanubwo agera ku mwaka wuzuye ibisigaye byose nibyo yigishije ku giti cye uyu mugabo yize amategeko ayigishije ku giti cye kugeza ubwo abamunyamategeko wanashinze kabine y'amategeko cyangwa se iburanira abantu abinyujije umuco wo gukunda gusoma we uyu mugabo kandi we yigisha ibijyanye n'ubucuruzi kugeza ubwo yarasigaye apiganira amasoko yo muri leta nubwo akenshi ngo bitamuhiraga ikindi kandi ngo nko mu bitabo by'amategeko igihe abaga ari kuyiga ngo iyo asoma agasoma ntaryumve mu gitabo runaka ngo uryo yakoreshaga bwari ukongera akagisoma akongera akagisoma akongera akagisoma kenshi kugeza ubwo rya tegeko rizahinduka nk'ubuzima bwe bwa buri munsi hanyuma rya tegeko akarimenya ryo hanyuma akajya kuriburanisha rimwe na rimwe imanza nyinshi akanazitsinda Abraham Lincoln ngo ari umugabo udacika intege kandi ukunda kwiga ku buryo buri gihe yageraga icyongera ku itabi yasomye ndetse anagira icyongera kumenya iyunguka Abraham Lincoln arazwi n'uyu munsi abandi ba perezida bose ba Leta Zunze za Amerika bamwubaha nk'intwari nyamara ugiye kurama impamyabumenyi niyo akaba afite makeya mu mashuri ugenje nabo ariko mu bijyanye n'ubwenge ndetse n'ibikorwa bose uyu munsi bamufata nk'igihangange undi muntu wa kabiri ni umugabo witwa Frederick Douglass Frederick Douglass uyu nawe ni umugabo wavutse ari umucakara yavutse mu mwaka w'igihumbi 1918 avukiye muri leta ya Maryland yavutse ku bacakara bivuze ko nawe nyine yagombaga gukora ari umucakara abacakara ntabwo bigaga uyu mwana ngo kuva mu bwana bwe ntiyigeze apfa guhura na nyina kubera ko nyina ahoraga yagiye mu mirima y'abazungu kubakorera uyu mugabo nta shuri na rimwe yigeze ajyamo kubera ko n'ubundi abana b'abirabura atari babyemerewe we ngo mu mutima we yumvaga ko kwiga ndetse no kugira ubumenyi ari ikintu cy'ingenzi nubwo atarazi icyo azabumaza nk'umwana ukomoka ku mucakara yigishije gusoma rero yigisha no kwandika ku myaka ikiri mitoya Frederick Douglass kugira ngo azabone uko azakoresha ubumenyi bwe yari afite nk'umwirabura umaze kumenya gusoma no kwandika byamusabye yuko yagomba gutoroka mu mujyi wa Maryland akerekeza mu yindi mijyi umujyi agomba kwerekezamo n'umujyi wa Washington DC kugira ngo abashe gutoroka ngo yakoresheje ubumenyi yasomye asubira mu bitabo amenya uburyo umwirabura udafatwa cyangwa se umwirabura wemerewe kugenda ahariho hose uko agomba kuba ameze yasanze bamwe muri abo ari abantu bakora mu bwato ibyo rero ngo yahise abyitoza yari afite imyaka 20 aza gutoroka biramukundira ngakimara kumenya gusoma Frederick Douglass ikintu cya mbere ngo yihatiye gusoma ngo no gusoma inyandiko nyinshi mu bitangazamakuru zavuga ku bucakara ngo yatangiye kujya yandika inkuru zitari gutambuka ariho hose zijyanye n'uburenganzira birabura bakwiye uyu mugabo Frederick Douglass yanakoze mu biro bya perezida Andrew Johnson amubera umunyamabanga ndetse banafatanya gutunganya itegeko rivuga ku burenganzira bw'abagore ndetse n'abirabura ku gutora hirya no hino ku isi mujya mubona imodoka zimeze neza zisa neza cyane zo mu bwoko bwa Ford izo modoka zahembwe n'umugabo witwa Henry Ford uyu Henry Ford akiri umwana ngo yagiye mu ishuri igihe gito cyane ngo abivamo akajya kwifashiriza se mu mirima aho yakoraga ngo agize imyaka 16 ubwo yavuze ko yari yashize imyaka igera ku 8 afatanya ibyo gukora mu murima ndetse no kujya ku ishuri ngo yasaga n'umuntu utitaye ku by'ishuri ahubwo witaye ku gushaka ubuzima afatanyije na se muri iyo mirima yabagamo agize iyo myaka 16 rero ngo yavuye iwabo akora urugendo rw'amaguru yerekeza mu mujyi kujya gukora mu iduka ryacuruzaga ibintu bijyanye n'amamashini ubwo agarukaga iwabo nyuma y'imyaka mikeya ngo yafashe umwanya munini ngo akajya agerageza gukora imashini imeze nka ya yindi yarabonye cyangwa se muri za zindi yirirwagamo buri munsi azikoraho ngo yaje gukora akamoteri gato agendeye ku zabaga yarabonye hanyuma nyuma nibwo yagiye abyagura aza kuba igihangange ndetse anashinga uruganda rwa Ford rukora imodoka zihambaye cyane n'uyu munsi zikundwa kandi zikirwamo n'abantu benshi ku isi nta mashuri arenzawe nakubwiye yigeze yiga ibindi byose yabyigiye muri iryo duka ry'abacuruzaga ibyo byuma bya moteri undi nasoreza mu bantu bigishije byinshi mu byo bagezeho ni uwitwa Bill Gates mu minsi ishize rero kiri wa mbere ku isi n'ubwo umunsi atari kose hari abandi bamwe ariko n'ubundi aho ngaho Bill Gates azwi nk'umuntu wataye ishuri ubwo yigaga muri Harvard University yataye ishuri ahita ajya gushinga nyine iyi Microsoft tuzi twese dukoresha mujya mwandika ku mpapuro za Microsoft Word mugakora imibare yanyu muri Microsoft Excel mugaprojeta ibyo mugiye kuvuga mukoresheje Microsoft PowerPoint hari n'izindi nyinshi za Microsoft Publisher ndetse n'ibindi bitandukanye nubwo
atari byo byonyine bakora ahubwo hanakora n'ibyuma nyine bikoresha zo programme ibi byose ni ibintu by'umugabo wigishije ndetse bavuye mu ishuri atarangije Bill Gates uyu ngo yigisha ibyanye n'ikoranabuhanga ku myaka y'ikiri mito cyane kubera yuko ngo muri kamere ye ngo yakundaga gusoma cyane ku myaka y'imitoya ariko cyane cyane ngo yakundaga ibijyanye na technology ngo yashobaga kuba ari nko gusoma igitabo kijyanye na technology akaba yakirwaho umunsi wose ntagira ikindi kintu akora kugeza nubwo ngo yibagirwaga no gufata ifunguro ngakiri umwana mutoya kandi yiga amashuri yisumbuye Bill Gates wajyaga asohoka mu ishuri rye akajya muri kaminuza ya Washington ngo yaje gusanga za super computers zo muri iyo kaminuza ngo zarapfushwaga ubusa gusa nanone ngo kenshi yajyagayo ngo ntabwo yabonaga umwanya wo gukora ubuvumbuzi bwe cyangwa se kuzikoresha uko abishaka ibyaje gutuma ngatangira kujya sesera mu buryo bwa rwishwa muri iyo kaminuza mu masaha ya saa cyenda z'ijoro kugera saa kumi ebyiri za mu gitondo akaribwo yigisha ibijyanye na computer yo ku giti cye nta muntu n'umwe uhari kubera ko ngo ariyo masaha zakundaga kuba zitari gukoreshwa mu mwaka wa 2007 ubwo yahabwaga umwanya na kaminuza atakomeje kwiga muri Harvard University Bill Gates ngo yagiriye abantu inama yo kwigisha aho kugira ngo bige abone impamyabumenyi zidahuye n'ubumenyi bafite yavuze yuko kandi ngo kwigisha bitavuna kuko bidasaba igihe runaka ngo bikora bijyanye n'amatsiko yawe kugera ku rwego rwose ushaka abo ni abantu bakemo nakubwira bigishe ndetse uyu munsi wabaye ibihangange ariko sa iwanyu bo ntabwo ujya ubona harimo utuzi twinshi dutandukanye abadukora neza benshi bidasaba ko barabyize ahubwo barabyitayeho iki cyegeranyo si cyo kubashishikariza kutajya ku ishuri oya ahubwo intego yacu muri iki cyegeranyo ni ukubashishikariza kujya kwiga ndetse namwe mukigisha ibyo mukunda ugakora ibyo ukunda ukabiharanira kuko nibwo buryo bwonyine wagera ku ntego zawe ahubwo ukiga nko kwiga ibintu ukunda kandi wishimira ushaka no gukoramo ubuvumbuzi cyangwa ukaba wabihangamo udushya nitwa